Ya bimeze bite? Reka dukomereze hano episode ya kane nirani, ndetse umusobanuzi aracyari Bingo. Si ibyo, nkwibutsa yuko bakeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Ya साढ़े ko tuyitange kuva turi saa 3:30. Ni ukuri rwose ndahangayitse, papa ntaragaruka. Bakimara kuvuga ngo papa ntaragaruka, ni bekeye. Hoho, nuko yinjiye ha ako kanya polisi. Murimo murakora ibikira? अरे बाबूजी Uyu ni papa wanjye. कानून की नजरों में मुजरिम है। Ntabwo mbyitaho niba ari papa wanyu, icya mbere ni ukora umunyabyaha. Ehehe. चार लोगों के ऊपर उसने गाड़ी चढ़ा दी, जिसमें तीन लोगों की जान। Yagonze abantu bane ubwo yari yasinze, none muri abo bane batatu bamaze gupfa. Karabaye, karabaye. Reka sasa babanze bakwereke byagenze bite mu kanya. का Mukuru w'abakozi rero Ramu जरूर kano kagiye kuba boss. कमर तोड़ ली। Cyane rwose. पर अब बस। N'ubundi se ko yabakoreye कुर्सी पर बैठकर अपनी खुद की दुकान imyaka 20, ubu kano kanya yari azaba afite iduka ariyobora neza, nta kibazo uretse we. सारी है इन बड़े लोगों जैसे बनने Kuki ubundi papa wari kumushyira muri ibi byose? करना पड़ता है, माथा पच्ची करनी पड़ती है। Ugomba gukora ibintu binini cyane। कितने मजे में। Banza turebe stress iba yaratwishe। अरे साड़ी भी देती है कभी कभी। Iyo ugiye kwikorera, umva, ntabwo uzi ukuntu bigora. Twebwe urabona ko nta kibazo twifitiye। की पुरानी मखमली साड़ी में। आप पहनिए पुरानी साड़ी। Wowe ikibazo cyawe ni uko wambara amasari ya kera। बहुत जी लिए जिस महल का रंग उतार, उनके अपने घर की चादर पहनानी है हमको। Yatangira kubaratira ukuntu papa we ngo ashaka kumushyira mu buzima bwiza n'ibiki byose. Ya waje ni ikihe kibazo ra? ने देखनी चाहिए, यही बताना है थारे को। ये सब औकात औकात काहे कहते रहते हैं? Uyu sasa yatangiye kubwira ati ko agomba kuzajya yambara bitewe n'icyiciro arimo. Uyu akabyibaza ati ariko kuki abantu bose baba bari kwibaza ku cyiciro cy'umuntu? Ubundi twavutse kugira ngo duhangayike icyiciro cy'ubudehe turimo? ये क्या है? Ibi ni iki? Uniform. Eh? Ni iniforume. Yego nyine ni iniforume। गले का पट्टा। Ariko iyo uyambaye rero गले का पट्टा जो सिर्फ मालिक के खोलने से ही खुलता है। Iyo uyambaye, icyo ugomba gukora ni ukuha umukoresha wawe icyo ashaka। चुपचाप। Niba wumva ubangamiwe, मालिक के सामने ntabwo uba ugomba gucomplainingira umukoresha wawe, kubera ko nyine turi abakozi। नौकर Kandi umukozi ना कर ही नहीं सकता है किसी भी ntabwo agomba guhakana uko byagenda gute kose. Urabyumva neza? ना समझी। Ikigaragara cyo ntabwo uri kubyumva. Ngwino tujyane। प्यार से समझाऊं मैं। Ngwino tujyane, ndashaka kuguha détails zose. Mbere ko papa wabo ahagera, abakozi batangiye kumutesha umutwe. Nirani, banze witegeze aha hose। घर के झूमर 20 बार बदले होंगे, पर हमारा जीवन इस 0 what के बल्ब के जैसा है। Bo ubuzima bwacu bumeze nk'iri tara rimaze imyaka 20 riri ahangaha। Zero है, zero. Kuri bo rero turi zero। और ये मैली सीढ़ियाँ देख रही है तू? Uri kubona izi escalier zanduye? दिन में दसों बार हम अपनी अंधेरे की जिंदगी से Buri निकल munsi tuhora tuzurira tuzimanuka। उजाला, उजाला हमें हमारी औकात का एहसास दिलाता है। Ndetse urumuri rurangana rutwibutsa icyiciro cy'ubudehe cyacu. Ntabyumvise, ahita akuramo n'ikindi gitambaro. Uri kubona iki gitambaro? Aha niho hacu, ndetse uku niko kuri kwacu। ये तस्वीरें देख। Bantu turebe aya mafoto yose। Arun. Do papa wawe, Champa n'abandi bose। रानी साहब की मेहरबानी की वजह से है। Baranga kubera nyine umwamikazi। हमें बनाया है ऐसे। Batumye tuba abo turi bo kano kanya। ये सुनिए। Umva neza rero। टक। Iryo jwi uraryumvishe? Tik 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 tik. ये सुइयों की आवाज है ना? Iri ni ijwi rero कि ryo riri kubyarwa n'isaha nambaye ku kuboko, rimbwira yuko तेरा team. Ahari wenda buri wese afite igihe cye। अपना टीम भी आएगा और तब Igihe cyacu nacyo kizagera, nabo ni igihe cyabo, sibyo? Ceceka, ceceka se nyine। Cinema वाली बातें कर रही है तू। Ibyo bintu uri kuvuga wagira ngo uri kubikura muri filimi। सिर्फ एक ही बार टेम आता है। Twebwe rero igihe cy'abantu nkatwe duciriritse वो ऊपर kiza rimwe। आता है ना तब। Kiza cyagiye ari uko Imana iduhamagaye। मारी। Ibaze yuko nyogokuru wanjye yakoze ahangaha, mama wanjye, mabukwe, bose bakoze ahangaha bamesa। और आपका बेटा? Naho umuhungu wawe? वो तो Eh? School में ना फंसा, अपने दम पर वो कोतवाल की नौकरी कर रहे Ubwo हैं। ni ukuvuga ngo nawe urashaka yuko azaba umumeshe nkawe। वो कोतवाल बना है रानी सा की मेहरबानी से ही। और तू क्या बात करे थारे बापू सा को। Wowe uri kuvuga ngo papa wawe ngo urashaka kumukura ahangaha. रानी सा कभी ना मानेगी। Reka reka, umwamikazi ntabwo yabyemera. Yaraje aje gucyura papa, ariko arataye kumbwira ati umwamikazi ntabwo yabyemera, ariko njye namaze gufata umwanzuro. मानेंगे तो Umwamikazi naramuka byanze, नहीं बात करेंगे उनसे। ndaza kuvugana nawe। ये जाकर ही रहेंगे। Papa wanjye ndaza kumujyana uko byagenda gute kose. Ibi babimusobanuye yanga kumva। भाजी कहाँ रह गए? 9 बजे Ese ubundi papa ari hera? करके आते हैं हाँ? Urabona saa 3 zirageze, reka muhamagare. Agerageza kumuhamagara। Network ही नहीं है। Hano nta network zihari। आ गया network. Ha, ndabona network nyibonye. Ajya guhamagara kuri papa wari hano। अरे हाँ बिटिया। Yego rwose mukobwa wanjye Rani. कहाँ रह गए आप? Bite ko wateze papa? आ गए। Ndi mu nzira, ndi mu nzira। तुम्हारे लिए तोहफा ला। Mbona nanyuze ahantu ku isoko, hari impano nagira ngo nkuzanire, niyo mpamvu natinze. Mva neza rero, ejo mu gitondo तोहफा दोनों गांव चलेंगे। Impano yawe hamwe nanjye nzabiguhera muri karitsiye y'iwacu mu cyaro. Mwamikazi yabyemeye se? पर बाद में मान गई। Bonyine yarakaye, ariko nyuma aza kubyemera। हमको यहाँ से निकलना। Reka mbe nkukubye rero, nkeneye gutwara imodoka. Ehehe, yarishimye। धन्यवाद। Ajya gushima Imana ye, urakoze cyane wa Mana we. Ubu ngenda papa, tugiye gusubira mu cyaro. Tugaruka hakuno ino sasa, ibaze kuri gukora no kuri engagement yawe। अगर इसी कंकाल के साथ काम करते रहोगे तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि इस रूम में या तो ये कंकाल Yatangira kumuserereza ko nakomeza gukora kuri skeleton। हाँ पापा, आप भी। तो ये सब छोड़। Ariko se papa, ibyo byose bubiretse, yewe ngwino tujyane. Amujyanye mu bindi. Urishimyera ni ikibazo। रानीसा की हर खुशी में मेरी खुशी है पापा। इसीलिए Ibyishimo byanjye n'ubundi biri mu byishimo bya mama. Niba mama yishimye, ये ubwo nanjye ndishimye, ariko ubwo ntabwo yishimye, turabizi। होता है मतलब तेरे Hari connection iri hagati y'umutima n'amaso। Face पे दिखे ना दिखे लेकिन तेरी Icyo nshaka kuvuga nyine, amarangamutima yawe aba yigaragaza mu maso। ये ले। Akira। Doctor हो, इतना तो Uri बताइए। umuganga rega, wambwira। क्या दिख जाता है पापा आपको? मैं एकदम ठीक हूँ। Uri kubona iki? Cyemese neza nyine, niyo mpamvu ndi kurya ibi ngibi। से ही ना ऑरेंज बार तब खा Uri ko ukiri umwana, होता है। igihe cyose waryaga orange bars। मैं जानता हूँ बेटा। Ndabizi yuko utishimye। जान है ना कि राज Ntimwambura। I mean तेरी रानी Kubera mama wawe। उतना प्यार नहीं करती Icyo nshaka kuvuga nyine, ना विक्रम और नंदिनी को करती है। कुछ नहीं लगता पापा मुझे। Urabizi yuko agukunda kurenza abandi bana bose ba Vikiramu ndetse na Nandini. Abaye ankunda koko। वरना ऐसे अनाथ को कोई अपने घर लाकर अपना नाम देकर अपनी पहचान देकर नहीं रखता। Kugira ngo wumve ngo yamuzanye ahangaha ari imfubyi, aranamwiyitirira। In fact मुझे लगता है कि Njyewe ahubwo nizera yuko कोई कमी रह जाती होगी जो मैं माँ को पूरी तरह से खुश नहीं कर पाता। Hari ikintu ndi kubura nyine, kubera ko ntabashije gutuma mama yishima. Ehehe. वीर बेटा, क्या हुआ? Vira, ikibazo gihari ni iki? इधर देख। Banza undebe। आंखों में आंसू आते हैं ना बेटा, तो इन्हें बहने दे। Niba wumva warira ariko ukaba uri gufata amarira yawe, सकता है तू। Wambwira nyine uko wiyumvamo। अजीब होते हैं ना पापा, खुशी हो दुख हो बस बाहर निkalne का रास्ता ढूंढते रहते हैं। Amarira ni agahinda n'ibyishimo bishaka uburyo byigaragaza। लेकिन कभी सोचा नहीं था कि बिना फिजिकल डैमेज के एक ऑर्गन में इतना दर्द हो सकता है। एक अजीब सी हैवीनेस रहती है रोज, I don't know. Kuva mu mutima we harimo byinshi biwuremereye, sinzi ibyo ari byo। नहीं बुला पाया मैं। Ntabwo namwita mama। मेरे लिए बेटा नहीं सुना। Ndetse nta nubwo nigeze mwumva anyita umuhungu we. Igihe cyose haba hari mwamikazi ndetse na Firi. Ibyo bintu bimaze imyaka 28। ना टोका। Ntigeze ambwira nabi। नहीं, कोई कंप्लेंट नहीं। Nta mushinya yigeze angaragariza cyangwa ngo जैसे acomplaininge। कोई पनिशमेंट मिली हो। Niba ndi kwibaza niba ndi guhanwa। मैं वेट करता रहता हूँ Ndetse nkomeje gutegereza कब ये पनिशमेंट खत्म होगी, icyo gihano nyine ngo kizagere ku iherezo, लगाकर कह सकूं। Kugira ngo nzabashe kumuhobera, mubwire yuko, mbwire ngo ndagukunda mama. Nya. Ehehe. छोड़, ये पकड़ पहले। Akira, afata ibi ngibi। तेरे दिल में कुछ होता है तो बोला कर, दिल की बात किया। Niba hari ikikuremereye, vuga। हूँ कि Bwira nyine iki kiri ku mutima wawe. Ndabyemera nyine ko uriya Rajeshwari नहीं समझती, atoroshye, लेकिन उसने अपनी adashobora gusobanukirwa amarangamutima, शायद पूरी ariko ndabizi yuko hari ukuntu uri mu mutima we. इतना seriously मत लिया कर। Ariko ubuzima ntukabufate nk'aho buri sérieux bigeze ahangaha. Screen की Naho ubundi rero जाएगी। ubuzima bwawe bwazashonga nk'iyi ice cream. Iryaho rega abantu, ntugakomeze ibintu igihe cyose. Papa uri hano. 20 साल से वैसे भी इंतजार का जीवन। Sasa akomeje kwibaza papa w'ahantu ari. आज भी बाबूजी ने Amasaha yarenze, akomeza kwitegereza ku isaha ye. कहाँ रह गए बाबूजी? Ase niki cyatumye utinda papa? Arongera arahamagara, nimero uhamagaye aka kanya ntabwo iri gucamo. N'imvura hanze iri kugwa. हमारा जी इतना काहे घबरा रहा है? Ese kuki numva mpangayitera? Ako kanya za mpapuro zitangira kugwa hasi, nirani na bwa bukamambiri bwe zitangira kugwa hasi, ari aho zinjiye agegege zihita zishya, zihita zishya. Nta musaza we Pinku atezamo werani. पागल हुए होगा, हाथ जला। Ese wasazera? अरे, बाबूजी की दुकान का कागज है। पिंकू, हमको ना बहुत डर लगा। Umva Pinku, njye nifitiye n'ubwoba. इसलिए तुमको बाबूजी कहीं जाने Komera ukasa ntabwo bugira. बिल्कुल परवाह नहीं है तुमको, तुम्हें समझ में ना आए। Umva, ntabwo ujya witaho we, ntabwo wabyumva. Pinku, mfite ubwoba, numva ari ikintu kitameze neza. हमें बहुत Cyangwa hari ikintu cyabaye. Ni ukuri ndahangayitse cyane, papa ntaragaruka. Bari kwibaza ati papa ntaragaruka n'ibiki? Ise yinjira. Papa. हम कब से इंतजार Ko watinze ra, ko twari tugutegereje? चमके, हमारा दिल बहलाने की जगह आप तो हमारा दिल जोर से धक धक कर दिए। Ibaze ko naturutse mu cyaro nje kugira ngo tumarane umwanya, none urahangayitse. हाँ, अरे अंदर Ase papa, wihagarika, wihagarara aho ngaho. Ehehe, bahita bamusunika. Nta twatangira episode ya kane. Bamushinja yuko ngo yishe, yagonze abantu bane, batatu bakaba bapfuye. का है। Murimo murakora ibikira? हमारे बाबूजी होंगे Ko ari papa wanjye. कानून की नजरों में। Ntabwo mbyitaho niba ari papa wawe, mu maso yanjye ni umunyabyaha. Ehehe, baramufata. चार लोगों के ऊपर इसने गाड़ी Yagonze abantu bane igihe yari yasinze. Ya muzehe se yajya asinda we. Hehe. कोशिश की। Yagerageje gucika, ntabwo wacika sha. Bahita bamujyana gutyo. Karabaye, karabaye. Hehe. Ngaho bamusohoye, bamukubita, bagerageje gucika ngo yagonze abantu bane, batatu barapfa. Ehehe, ngaho cyangwa barakubita fande fande fande. Ehehe. साहब, हमारे बाबूजी को छोड़ दीजिए। ए चल। Mwaretse papa wanjye akagenda koko? बाबू साहब, आप हमारे बाबूजी को छोड़ दीजिए। Mureke papa wanjye agende. ये तो रामाधीर सिंह है। Nyamara uwo muri gukurikira ntabwo ari we. वाले। Biba mwita Ramudiri. बुलाकर पूछ लीजिए। Mwahamagara mu cyaro cy'iwacu mukabibaza, babyemeza. कि कहीं पानी को दर्द नहीं हो जाए इंसान। Tangira kumuburanira yuko ngo nta ikintu nk'icyo ngicyo atagikora, atagonga umuntu rwose, mumureke agende. क्या हो रहा है बस? Ranira se, n'ibiki biri kubera ahangaha fande? हमारे बाबूजी Papa wanjye नहीं कर सकते। Papa wanjye nta nubwo ajya anywa inzoga. Nanjye natunguwe rega. Ako kanya wa fande mukuru wahise aza. Smile लिए सबको राम राम से करने वाले रामू। Rama igihe cyose yabaga ari kumwenyura aho usuhuza abantu bose, kumbi anywa inzoga akanatwara imodoka yasinze. Nta ako kanya abandi bahita batangira kuhagera, umwamikazi ndetse n'abandi. में धुत रामू काका ने चार बेकसूर लोगों को Ramu yagonze abantu bane mu gihe yari yasinze. Hoho! Wiki bose baratungurwa. Turabasuhuje cyane, mwamikazi. माता। जीते रहो बेटा। Nawe mugabekazi. जीता रहे बेटा विजय। Ndetse n'umwami. तू तो कभी शराब पीता ही नहीं है। Vijay ariko uramu urabizi ko atajya asinda, ntajya anywa inzoga. कि शायद अपनी Nanjye byabanje kuncanga. इन्होंने पी लिया होगा। ऐसा नहीं हो सकता है। Ahari wenda yasinze kubera ko umukobwa we ari hano. विजय बेटा। Niko Vijay we. यकीन है ना? कि Ese koko urabyizeye? वही चला रहा Ramu niwe wari utwaye imodoka था कि कोई और भी तो हो सकता है ना। cyangwa wenda hari undi waba yatwaye? ज्यादा तो गवाही Reka reka, hari n'abatangabuhamya benshi कारों का ये bamushinja. ठीक 7:05 Abacuruzi traffic light को चीरती हुई एक गाड़ी आई और चबूतरे के ऊपर चढ़ गई। Tangira kumushinja n'ibiki, ngo uburyo yahageze mu masaha 4 n'iminota ingahe, ni umucuruzi तीन लोग n'itara rye ngo ryapfuye. हालत गंभीर है। Batatu bapfuye n'undi nawe amerewe nabi cyane. Ramu, tubwire byagenze bite ubundi? Ni Viri, byagenze bite ubundi? Ho, बोलो रामू। Vuga Ramu. हमारे राज घराने पर आज दाग लगेगा। Nagira ngo nkwibutse ko isura y'umuryango w'ibwami iri mu kangaratete, kandi ni nawe uri buze kuba wabiteye. Ramu, uravuga cyane, ntuvuga? Mwamikazi. जी। Yego. जी हमसे Yego, njyewe ako kanya telefoni. I'm a little busy. कोई emergency है? Hari ukuntu muze byaba byihutirwa cyane ra bo. Hari case twakiriye, uwo muntu rero yagonzwe kandi ameze nabi cyane ha. CCU में shift करना। I'll be right there. Umva, hita umwimurira muri ICU, ndaje. Dore ngo sasa Veri bahita bamuhamagara. चलिए अब हम भी चलते हैं। इजाजत दीजिए रानी साहब। Reka tube tugere rero, umwamikazi. जैसे ही कुछ भी पता चलेगा। Ndashaka ko wikomereza iperereza, ndetse natwe turarikomeza. माँ जी। Turaza kukumenyesha nagira andi makuru tubona. माँ जी। Ehehe. आप कहाँ जा रहे हैं? None se papa, ugiye koko? कुछ नहीं किए। Uri umwere, ndabizi. Nimba uyu mugabo yabikoze, niba atabikoze, ariko icyo tuzi, umwamikazi ntabwo yigeze yishimira kuba uyu mugabo yari agiye kwikorera, n'aba bakozi babimubwiraga ati: "We itonde mwamikazi." Ha! None se bakubeshye? ए, हटिए, चलो। माँ जी। Nya. मुझे छोड़कर मत जाइए हमको। विजय। Ni ukuri winsiga. माने inspector साहब Nako inspector we. बिटिया से तनिक बात कर सकते हैं? Ese byibura mwanyemera nkavuga n'umukobwa wanjye ho gatoya? Ji. Cyane, murakoze cyane. Niramu ni umukuru w'abakozi bahangaye ibwami. Umukobwa we yagenze ibirometero n'ibirometero amuzaniye ibyangombwa agomba kujya gusinyisha, agasezera kano kazi, akajya gushinga akaduka. Yanafashe inguzanyo yo kujya nyine ayo mafaranga aboneka. Urumva, urabona uyu mukobwa ntabwo yaba ayafite. कंगन लाए थे तुम्हारे लिए। Do ibikomo niwe nari nabiguriye, yamugura ibikomo, none ntabwo bigenze neza. Bose bari kureba. कसम पाल के रखना बेटी। Kandi ibyo bikomo uzabirinde। तुम्हारे बाबूजी Ntawamenya, wasanga iyi ngiyi ariyo mpano ya nyuma nguhaye। ये आखिरी तोहफा हो। बाबूजी। Ceceka papa, ceceka rwose pe, wivuga gutyo ha. डरना ना है। Kandi ntugire ubwoba। तुम तो अपने बाबूजी की ताकत हो। Imbaraga nzikura muri wowe। दी हो सकती। Muri imbaraga zanjye, mwana wanjye। कभी नहीं भूलना है बेटा। Kandi ibyo bintu ntuzabyibagirwe। आम रानी नहीं है तो Ko utarirani gusa kubera ko ariko bakwita, राजकुमारी। Ahubwo uri igikomangomakazi cyanjye, sibyo mwamikazi? Ariko urebe ukuntu abareba, buriya ku mutima ari kuvuga ati: "Sha, murahaze." अफसोस रहेगा। Ndicuza ikintu kimwe rero njyewe। Ramatir kirana store पे Ndabona ntazabasha gukora muri ka kaduka wambwiraga Karamadiri grocery store. Icyo kintu kimwe yicuza. तू रुकना ना। Ariko nturire। बढ़ना बेटी। Sibyo, komeza ubuzima, subira mu cyaro ujye kwiga cyane, sibyo? बड़ी को भी पढ़ा ले। Ugende ufashe na Pinku yige। बिटिया, अगर कभी अपने बाबूजी के लिए मन घबराए ना, तो वही कर Niba umpangayikiye rero, जो आज तक करती आई। ujye ukora igihe cyose icyo ugomba gukora। ऐसा ऐसा दाहिना हाथ आगे करके ऐसा Ukuboko kwawe kw'iburyo ujye kuzamura muri dogere 45. हाथ रख के Dushyire ku mutima wawe, wibwire uti: जरूर आएगा। "Nanjye igihe cyanjye kizagera." Yo cyane, papa we yajyaga amubwira azajya akora ati: "Ntuzajya ubona byanze, ujye wibera motivate, uvuga uti: 'Nanjye igihe cyanjye kizagera.'" Kandi ऐसा याद रखना। ibyo bintu ntuzabyibagirwe. तो इसको भी सिखा दे। Ibyo uzabyishe Pinku, kandi sibyo niko di muza twari twaguhaye irarangiye, sibyo? Ndabyumva ba boss, ndabyumva da. Ngomba kugenda rero. Ehehe, yo bibutsa yuko ubaye ukeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Ariko apana kutwandikira utubwira ngo: "None se ko kwa DJ baduhera aya n'aya?" DJ uwo nguwo ntasobanura, ntabwo azi imvune ziva mu gusobanura. Igiciro tukubwiye nicyo ngiki, niba utacyishimiye ujya uceceka. DJ se shaho, DJ azi iki? Nabaye asobanura ntiyabajya akubwira ati ntabwo ziraza. Ariko ku muntu ufite gahunda wese. तुम काहे कुछ नहीं बोल रहे हो? Ese ra, ni kubera iki nta kintu uri gukora ra? बाजी को लेके जा रहे हैं बाहर। Ibaze ko papa bamutwaye. Hey! Sasa baramujyanye, sasa baramujyanye nya. Ehehe, yasigaye ahangaha ari kurira. Kugonga abantu bane, noneho batatu bakaba bapfuye. Ha. Undi nawe ameze nabi cyane, bamujyanye muri ICU. Iyo case ariko urayumva, sasa yabikoze cyangwa ntiyabikoze? Rani. Rani, yifitiye umukecuru umwitaho cyangwa yakurira. चल चला चल। Ngwino, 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 ngwino. Nya, ibyo birabaye. Tugaruka kuri ino sasa. जी रानी सा। घर में आज ज्यादा काम था क्या चंपा? नहीं रानी साहब। Ese akazi uyu munsi kari kagohera? Oya, ni ibisanzwe. तो Niba kari gasanzwe se, हाँ है। kuki nari kubona teveri yanjye? Is my green tea? Teveri yanjye iri hehe? Twaducyaye ngo mujye munywera shaho mu biryogo. Rajeshwani, nta kibazo rega, ashobora kuba yabyibagiwe. तुम जाओ और जाके Champa, green tea लेके आओ। genda aratuzanira umwamikazi green tea. Buretse se nyine, ehe. जिसे बुलाया हमने है, Njye namuhamagaye, वास्त हम ही करेंगे। nanjye ugomba kumusezerera. Karabaye. को बुलाओ। रानी साहब, अरुण भाई की गलती। Nyereza Aroni. वो तो आपकी ग्रीन चाय बना के रखे थे। Amakosa ntabwo ari aya Aroni. काका के साथ ये सब हुआ ना, तो पिंकू का रो रो के बहुत Ariko nyine muri kubwo polisi yatwaragaramo, मेरे दिमाग से निकल गया और twese nyine byaducitse turabyibagirwa, ntabwo mbyitayeho. ठीक है, रिवाज और रोजमर्रा Njyewe ntabwo ndi buze kwihanganira ubwasamo ubwo aribwo bwose. बर्दाश्त नहीं करेंगे। Iyo bigeze ku muco ukorerwa ahangaha n'imigenzo igomba gukorwa को अपनी na gahunda ziba zihari. बनाया तो नहीं रानी साहब, बिल्कुल नहीं। आपकी इस तो का अंजाम मैं जानती हूँ। Rwose ingaruka ndazizi, ntabwo nzasubiramo iryo kosa, mubabarire. Ndaje mpite mbazanira teferi yanyu. Ehehe, mwamikazi Jeshwani. साथ इतनी बड़ी बात हो गई और तुम्हें green Ariko ibyabaye kuri Ramu ni ibyago pe. इतनी Ntabwo ubyitayeho. सकती हो तुम। Ese ni gute waba udafite ubwenge bugeze ahangaha? है आप में और हम में। Hari itandukaniro riri hagati yawe nanjye. Tea की लग रही है और हमें Wowe uri gutekereza ku bya green tea, kuri njyewe rero Rajesh ndi gutekereza uburyo nazana balance muri uyu muryango. के 20 साल दिए। Ramu yaguhaye imyaka 20 y'ubuzima bwe ndetse n'uyu muryango. इससे तुम्हें जरा भी Nta tandukaniro bitanga koko सवाल ये है kuba yafungwa. Ikibazo ni क्यों हो रही है? वो इसलिए kuki biguhangayikishije cyane? लेकिन वो हमारा अपना Nubwo nyine yari umukozi, ariko yari umwe muri twebwe. फिर उसकी लाइफ नहीं है। Yari agiye kujya mu cyaro cy'iwabo agatangira ubuzima bushyashya, apana kuba yafatirwa aha ngaha. आपकी तरह सर झुकाए खेद प्रकट करना हमारा Ntabwo meze nkawe, njyewe muri kamere yanjye ntabwo habamo kubika umutwe. Rajawat घराना है। उसके बाद Umuryango wa Rajawati uri hejuru y'ibintu byose. उसके बाद अगर कोई जगह बची है तो फिर इस घर के नौकर। और रही बात Niba ari n'umwanya usigaye rero ni uw'abakozi nka Ramu rero. 20 साल काम किया है। Ntabwo yigeze adukorera faveur kubera ko azanga imyaka 20 yarakoraga tukamuhemba. हमने उसे भी ऐश Nanjye nta faveur nigeze musaba. Salary दी जो हर साल उसकी बढ़ती उम्र के साथ भी बढ़ती गई। Ndetse namwishyuye umushahara we neza, buri mwaka nkajya mwongeza, namufashe nk'ugize umuryango nubwo nyine yari umukozi. तो एहसान Rero हमने किया है। Ni njye wari uri kumukorera faveur. Ntabwo abyiteho niba Ramu yaba afunzwe cyangwa adafunzwe. Nta kintu mwumvamo we. आपकी आंखों में जो दर्द है एक नौकर के लिए Ndi kumenya akabaro ufite mu maso yawe kubw'umukozi. After all Nyuma हमारी ya byose rero हुई थी आप nanjye nari ndi mu marira kubera wowe. उस हादसे की वजह से Ndetse biriya bintu byabaye जो आज भी हम अपनी आंखों के सामने देखते हैं। Birakigaragaza mu maso yanjye. Ibyo ari kumushinja ngo byabaye kandi bitari byiza. ज्यादा आपका दर्द कोई समझ सकता हो Niba hari undi muntu ushobora gusobanukirwa akabaro ni njyewe nawe, ariko wakumva. Highness. Mwami we, hari ibintu byabaye akomeza kugenda amushinja कहाँ जा रही हो? ngo bikomeje kuza mu maso ye. Ngiye hehera? जाना चाहिए। Ngiye kuzuza ibyo wagombaga gukora, ariko nk'uko nabivuze, priorities समझते हैं हम। Njyewe nzi iby'ibanze. पर आप आज तक नहीं समझे। Ariko wowe nta kintu na kimwe uranamenya kugeza n'uyu munsi. हमें हमारे माँ Ngaho tugaruke sasa kuri Rani. भाई मारा काकी Uyakibuka ukuntu yabwiraga abantu भाई को ko nta sazi yigeze anakoraho. Pinku शांत हो। Atuze kuvugana na Vijay, wenda arasa kukumva. शांत हो जाएंगे तो पहुंचे के लिए बोलेगा कौन? Ese koko nta muntu uranga ushaka kuvugira data? Aruni, ni ukuri rwose igihe ikintu ukora काका ने nanjye natunguwe. ते वक्त कभी कोई गलती नहीं करने थी। No mu gihe ari guteka ntajya akora amakosa. बढ़ाते Igihe cyose intambwe ateye ahora yigengesereye. से हो गई। Ni gute rero yakora ikosa rikomeye nk'iryo ngiryo? एक बात बता। Rani, Auji. ako gira ikintu umbwira. घर जाते थे तब भी ये पीते थे क्या? नहीं, सत्तू पीते। Ese ubwo papa wanyu aza kubasura yigeze anywa inzoga? तो आज Wapi. ना लगाए। Ntabwo ajya akora ku nzoga, no mu buzima bwe ntarazikoraho. Nanjye ariko imyaka yose sinigeze mubona yasinze. तो Ariko nyine Vijay nimba ari kuvuga yuko ngo yari yasinze. परीक्षा चाहे कैसी भी हो। Disi akongera akibuka kera umwigisha gutwara igare n'iki ukuntu nyine babaga bari kumwe. हार न मानने वालों Ati wibuke ikintu kimwe gusa. की किस्मत का हर connection fit करे है। Ati Imana yawe nyine ifungura imiryango bose batacitse intege. चलो और पूरे Uyu akongera akibuka ukuntu yashanga amubwira ati agomba gusezera ubuzima bakajya mu cyaro n'ibiki byose. तोहफा। Ndetse no kuri telefoni ubwo yamubwiraga ati ejo tuzava ahangaha tujye mu cyaro niho nzaguhera impano. None byarangiye Imana yimuhereye ahangaha. मुझे ये आखिरी तोहफा। Ndetse namubwiye ko ishobora kuba ariyo mpano ya nyuma amuhaye. रानी, अरे बुत बन के क्या सोच में डूबी है तू? Nya reka tujye tuyisoreza ahangaha, reka ze dukomeza n'izindi episode. Ese biraza kugenda bite?